مراهو نيزا هاي مزمتي جايز، كوكت مزريزا هاي. نو نو غوينو اوتي هنجت سنago byakunda ده arabwiye ngo ndirya uzanye mommy kandi nishyize hakunyusa nka ndaryoshye oya ugomba no kuzanya ibigato mbiro muraho arumunereka munyamibwo uvuga gutyo ngo muraho muriho murabahoro ariko arabyikora arase aratuvana ahangaha tukajya ku gisenyi avuga wenyine bisi yose gaseka kandi nta karemo yego kuna karemo ugomba kurenga mudasetse ubundi ubundi umuntu nk'ungu waba akenewe mu rugendo niwe wa mbere nk'icyangugwa aba ari sawa naho ku rugendo ukuntu ushamba ndi kuririmba uturirimba twabikira ntago mvuga none iyo tugiye ibuganda njyana ishapure nkagenda mvuga ishapure kubera iki urubura rugenda nirurerure kuko kandi sinjya nsinzira ubwo niwo mwanya wanjye na nyagasani ntago usinzira mu rugendo byo nibigenda kandi twe tuba twagenye na bisi yose atasiyo ntabwo tuba twagiye biba ari byiza ahubwo mwe mugenda neza barasinzira abanga gusinzira bakaririmba abanga kudirimba bagasererezanya mana biba ari ibirori n'ibirongorano nigeze ku gicyangugu kubera gutinya n'ubwa mbere nari ngiyeyo no turi no twari mu modoka irimo abantu umunani twese tuziranye twagiye twashyizemo indirimbo z'inyarwanda nta ndirimbo itari inyarwanda ari yemewe muri iyo modoka twagiye turirimba tugezeyo nari mfite ibintu byo mu mbuto nagombaga kujyamo ngiye kujya kuvuga nkajya mbabwira noneho wasaraye mana kandi icyiza iyo muri abantu benshi indirimbo zose mushiduka muziza ngo yeke ngo indirimbo nyirimbo irangire amagambo yanjye mba mfite yo kunagaba nari nzi ko mu myaka yanjye nanjye nabasha kwikopesha kandi abandi baritetesha ni ukwitetesha ariko ahubwo mpinga nzima ni umuhanzi ashyiramo kwikopesha bikajyana oya ni ibyo wumva se udashyizemo kwikopesha bikajyana ariko undi yabya mucanga turirimbo nshyiramo utuzi ijambo twanjye ukaba wase kugapfa ariko nanjye sinzi iyo mba nabikura birizana nuko umeze ute se meze neza ndashima imana yo mu ijuru pe warananutse abaye mwiza abaye icyuma sha ubu arakureba akavuga ati ninjye washatse ati ndagutera indi nda wowe tu niko akubwiye biri seriye none yaba ayi wewe reka reka iyo nda yajya kuyinera nkakwepa mwongera nkagira yaza hagati nkahita ncaho nca munsi oya shaho i Kigali noneho mva ko wavuga amashashi adahari uzikorera iki ubu ngubu ni ugutoragura ibiki subura ivumbi ni ryo ryinshi wariyora nibyo biri kubura wariyora shaho induru zikavuga ntabwo byava ntabwo byakunda pe wabuze nta munsi n'umwe ndataha iwacu nta kintu nahanye kiri munsi y'ibihumbi icumi wumva iminsi ubwo njye najya mbihima simve mu rugo niyo ndi mu rugo icyakora wenda iyo ndi mu rugo naba nabwo wagira ngo byanga gushira ariko iyo navuye mu rugo mukaka ariko hari nk'igihe mbana udakanze akanyenyeri ariko mpinga birashoboka atagakanze reka ntaba mu rugo abakeka utaba i Kigali mpinga nzima mpinga nzima arabeshya ese ndabeshya mpinga nzima ucikana ku myoma wose useka nkaho uri kubeshya mpinga nzima arabeshya kereka ngewe nta mafaranga mfite ubwo mpita mbiharira uwo twashakanye mbiharira umugabanya wawe ati babarira ndateza ubwega murahime muke ariko iyo mfite amafaranga nkanda akanyenyeri none akancirana mu minsi ibiri rodirige ngo kose uwo mafaranga ajyane agatake ngwino tubarane aya nangaye natanze aya nangaye ngo ngo nawe barayatanze nyine ntabwo bishoboka ikereka ntayafite kandi niko abagabo bose bamera yigo utangiye kumubwira imibare yakumva rekeraho ni menshi kandi nanjye sinjya muha detaye niba mfite amafaranga hari igikwiriye gukorwa ndagikora iyo rero ntayafite ndabungaya ni gakande nyine nawe ni uko twarashakanye meze ukande kandi kandi noneho ikintu cya rodirige y'agakanda agakanda
nyine akandira rimwe eh kuburyo nk'icyumweru kiri bushe umeze neza nta umwe kubaze beke cyano ha ba papa mujye mukanda muri kumva shaho api Eh, acha gukanda kanyenyeri byo bazabere hadira abagoca. Abagora gare dukanda kanyenyeri. Agena byaramurenza aravuga ngo ako ushaka kwira umuntu atakanza kanyenyeri. Ntabwo byashoboka. Buri wese yibaza icyo kibazo. Birashoboka. Usko ngewe njya kuhaha. Ngahaha n'igitunguru n'ikibiriti. Ngahaha na buje namuri ruheruka kuburi wacu. Ngahaha. Ariko nyuma y'iminsi itatu. Mama pressure ye baba. Habaye iki sekande. Ngo hari isabune muri tu vimu yashize ma pressure turashaka guteka ibishyimbo nta makara hari mami niko bimera ntago habura akantu minga nze nashaka gukubura ariko wamweye kubera ko dukubura kuri minga nze itoroshe minga nze esuitu kirida noneho na tishkoto none reba umuntu aguhamagara akakubwira ibyo bintu nta mafaranga ufite nta nayiteganya kubona kandi udakeneye ko abimenya njye mpita mubwira ni ntahandi abiza sinzamba ngiye kubishaka ko ni ntahandi abiza hari igihe bro umara nk'icyumweru utarabona ibihumbi bitanu naho bimanitse bya bindi batuburiye abantu bya fego utarabibona njyewe nanjye bijya biba nkambwira yesi aho ndareba niba ahantu ndi koko ndi bubibone hari igihe ibicagwa ndimo biba bitarimo inyanya njyewe Sabine tubiziranye ndamubwira rwose Sabine ntabwo wangira impuhwe ngo nibura iminsi itatu iceho utampamagaye ngo ngo reka noneho Sabine aba ashaka gukora ibintu bi perfect gusa ibyo kwiyaranja ntibibaho ntabwo bibaho Sabine ntibibaho nimba abibona ko muri iyo nzu hashobora kuba harimo inyanya zateka ku manywa gusa ntabwo ashaka kumva ko yateka isosi nyinshi na nijoro bakayireka akoresha izo ku manywa ndakubwira ngo none se abana barasubiramo inyama kandi abareba ku bana kandi aragutsinda kandi koko se abana banjye barahita basubiramo inyama bakagombye nibura guhindura bakarya ikindi kintu Sabine se nta biryo twateka bitagira inyanya ngo bimbwire kugira ngo bimbwire kandi yashaka nyine ukahita umuhereza njyewe ngezemo wibuka amata n'amavuta byashize by'umwana yego kabisa ubwo nta mafaranga angahe ijo nari gusohokamo ari guciye umugongo mwiza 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 ariko noneho ugatekereza abamama ni ukuri ntabwo ari ukugorwa ariko nimudakora murapfuye ntimurahe dore aho nibereye noneho buri muntu mu bushobozi bwe hari ibintu bakubwira ukava se uru ntabwo ari kundenganya niho usanga hari abamama bazana imitima mibi ngo bishize gute kandi mwaryaga buri munsi twaryaga turi abantu icumi mu rugo ubundi twumva biri bugende gute noneho hari ukuntu Sabine ajya ampamagara Mezute. Niyo waba umuherukana mu gitondo. Niyo naba mvuye aho ako kanya meze neza. Nonese hari ikintu ushaka kukubwira kandi abanza ngo hari ikintu ushaka kukubwira. Ubwo niba yari na loud speaker uyikureho. Ni ngaho mbwira ndi kukumva. Ngo ni iki se noneho habaye ikiganiro? Agahita ambwira ngo noneho ngo narebye ngo nsanga ngo abana ngo ntibaherutse. ngo kurya ngo isosi itogosheje ngo kandi inyama zose ziri muri firigo ngo zimaze iminsi sinazitogose ngo nagwanyohereza nkagura ikiro cyo kubatogosereza uno munsi niharya barizi itogosheje ngo niwe barizi imaze iminsi muri firigo zawe niwe wabimbujije ariko ukibuka ko wamubujije noneho reba ikintu batekerera ningaruka ndaza tubivuganeho ngo ubusa ndateka ikira ntibahe isombe ngo bayiriye nijoro kandi abana banjye ujya gutaha babaza amasaha y'ubutahira cyane saa kumi n'ebyiri n'igice araguhamagara akamesaje wiriwe wibuka bya bindi nakubwiye cyangwa amasaha y'umwana yo koga arageze ubuza mugaragara yamba ibihumbi icumi kuko njyewe amavuta y'ubuzima ubwo uri kurira rero oya wowe se ko ufite umwana urwaye uruhu njye ndamufite Rosette Precious ararwaye uruhu ntabwo Precious narwaye mabisiga amavuta kandi ya Precious
uzamuka ameza swani kuzamuka izaswa akazi kap ubwo nayo tayacunze urasanga ari byumwaro bitatu kitotomba ari kukayagura kuko uramusiga igikota ari none ntebeva none hakanje kaskaira musenge igikota ari rabonya gukarebesha amaso ya Josette mbo kandi se ko kirabwe kwera igikota movit iba nziza kubana birabura ariko gye wanje byaranze ntabwo ari bose nange ntabwo umwana wagiye Ah, mwana we cyikarogira ariko. Kame, nyine parapara yabara munabe ni gikara. Ariko eh kame ura ni gikara. Je wanjye arirabura pe. Bane nyabukara pe. Kazi ba. Nabonye kari kubyina karakora. Igaga we. Si dahano na. Kari hagati kandi si hanura. Ni hano se ka turi bunyamuhanga. Eh kari muhanga. Igaga we. Hari yakoreye n'ibitano bahise bamuha bitanu sinzi umuntu wese azaragatero yewe nihabyina nihabyina imana ashobora njya mbona yibyinisha mu rugo ntazi ngo mpango najye mu itorero ku ishuri niba akazi kuko kuri nabyo nzi nabwo ntana ntabwo mba nzi ariko sashakisha umwana w'iyo mwana ureba iki umwana wanjye akunda koga ikindi akunda no kuririmba uzajye umujyana muri vacance rero hano aka no kubamamariza ko ndaza kuhakubwira ahantu ariko nta nubwo ari bibi kurangira umuntu ahantu heza umwana wawe yajya muri vacance hano centre sportif hari abazungu couple y'abazungu yigisha abana koga ku buryo umwana ajya muri profondeur hasi gufata igiceri afite nk'imyaka itandatu tubajyane vacance yarangiye mwana yarangiye kandi ajya kuzimvura sha ndeba umwana ari mu mazi nk'aya masaha nta kintu abana nta kintu bese ko tujya tubazana hano kuri sportif bakahamara nk'amasaha nkane bari mu mazi njyewe niba ari ukuntu ndwara amasenezite no kugira amareje y'ibintu byinshi ku bana banjye byabagiyeho n'uyu munsi niba wenda hakonje ntibajye hanze ejo akajya hanze ava nk'imyuna bagira amareje akomeye kami we noneho arashyuha cyane bikabije nk'ubu ashobora kuba ashyushye utamwambika umupira w'imbeho afite uzi ko akunda uruhinja rushyuha rukazana ibiheri hano na ibyo bintu arabigira kandi arashaje yujuje imyaka irindwi rero abana ariko baragira abana batwara ibintu byinshi sinibaza abana bari kudutwara ibintu byinshi natwe nibyo twatwaraga ababyeyi bacu wapirata impamvu babigutwara byinshi no kuba ufite n'ibyo batwara hari abantu ugati mvuze ngo birahazi iki kiganiro gitsana kiri muvuge uhazi cyo mvuze ariko buri wese mu rwego rwe hari nta nubwo turanashima imana ko dufite n'ibyo abana batwara gutyo nayo mavuta uvuga ngo ngugura niki imana ishimwe kandi ihimbazwe kuko dufite icyo twihera abana biranababaza kubura icyo wihera abana ariko nanone hari nk'abantu ejo nahoze mbivuga hari abantu nyine birebaho kurusha abana uwo mwana ujya kumuzana ku isi ntimwagiye inama avuga ati urumva ushaka kuza ku isi muzane ntaribi ntacyo uzambaza reka nkuzane wimenye nuko Juliet Mutamba yaratubwiye ngo abana duhora tubafata ku ngufu n'ikimenyimenyi tw'ababyeyi batabidusabye urumva ikintu cyiza yego rat ikintu cyiza wagahaye ikintu cyiza wakabaye ufite wakagihaye abana bawe hari nk'umuntu usanga yisiga nk'amavuta ibihumbi 200 umwana yisiga igikota cye cy'atanu cyangwa 2500 oya aricyo kimufata yego ariko ntago watrayinze wenda mustera cya zwitare cyangwa harya andi nzina yayo ibintu nk'ibyo za kreme zose ngo urebe ko ufata 18,000 ubishyire ku mwana wawe wenda wisigaye 290 ayo ngayo y'18 cyawe kamem nawe afite agahu keza kanyerera katariho
unawe wabufi hari ukuntu none gikoto ari huwe nizu umwana agenda akayaga agapasuka akazana niba ufite ubwo bushobozi ikiza cyose gihereza umwana wawe mbere yuko wihereza uko nawe nyine uri mukuru wowe ufite icyo wakihitiramo hari nubwo ujya kuganira n'abantu ugasanga ngwitayemo nako gakoko umwana ari mu rugo ari kurya izo nshakirane kandi ngo nize abana bakunde oya abana ahubwo nibo bantu bakunda n'ibiryo twe twita ko ari byiza nibo babikunda ugasanga wimye umwana wawe nge numva umubyeyi wari we wese yakageza priority umwana we ukamenye ukobserva ukareba umwana wanjye akunda iki nka Sky irakunda kubyina akunda ibintu byo kubyina cyane cyane abazi n'indirimbo none asiga aharaye ngo mare batemba maribori nyine ikintu akunda nkoresha ibyo ari byo byose niyo atari muri vacances ari nko ku wa gatanu wenda twakoze nk'imyitozo hano ava ku ishuri nkamuzana hano akareba imyitozo ahavana ikirenge gishya asiga afunga none ko utame ukabyinye karizunguza ubona ko ibintu umwana ari ibi narimo ababikora ukagerageza ukabona akunda koga ukabimuha akunda wenda gitari ukabimuha akunda futubo nyine icyiza wagahitiyemo umwana irisufiye ko mu kigendanamo ukamenya ngo yungutse imico myiza imeze gutya yungutse ikintu kimeze gutya mu buzima bwe hanyuma ikintu nabonye gifasha abana kandi ngiyango n'ababyeyi bacu niko badutoje nukora iki nange nzagukorera iki kumva ko nta kintu cy'ubusa kibaho sibyo ni nutsinda njyewe yari afite isezerano yuko natsinda nzamujyana kwa papa wa mingatsi igatagara amwita papa wa mingatsi umuzeye we papa wa mingatsi akwita mingatsi rimwe na rimwe ajya anyita mingatsi ubundi mama na ntumenye ibimufasha ariko papa nyina azi ko ari muzehe ariko nyine na byaramunaniye kuvuga muzehe yavuze papa wa mingatsi uko ase yari iwanyu ahamagara ngo iki ahamagara gute yari iwacu amubwira ngo muzehe mama we amwita tate ariko afite batate babiri biramucanga tate mama wa mingatsi ma nago tate we mama wa papa we nago azi ko ngo avuga ngo ni papa nga mama ngabo abana baratwegera noneho kumva ko sagira nyina byaramutangaje nese kubera iki ntabwo mbizi aho yumva papa we nyine yatakagize mama we bwa mbere mubwira ngo mama wa papa we uramuzi arambwira ngo papa nta mama agira mama wa papa tate se ni iki si mama ngabo se yumva ko ngabo ari we mama we gusa abandi bose wapi ariko nyine ni isomo ryiza nabonye kandi utoza umwana ko nta cyubu cy'ubusa icyo wakoze uragihembera niba watsinzwe ubwo nyine nta hantu uzajya muri vakansi niba utitwara neza ku ishuri niba abana bageze mu myaka nk'iya Sikayira banga kwiborosa we bijyanye nabyo afitine ubundi hari ukuntu umubaza wifashishije wa wabikaye njya mpita nunama ntabwo baba babikora akatagenda nyine ukamutoza njye ntabwo bigeze babyanga ahubwo baba bashaka kubyikorera kandi batabizi neza nasanze njye natohoje impamvu babyanga nabahaga za korogate z'abantu bakuru zikabababaza bakumva ntabwo ashaka gukora rero gukoresha korogate ya forever ntabwo abana barya mu kanwa hari n'utundi dukorogate tw'abana nyine ukura muri alimentation twiza n'imyaka ntabwo bituma ayikuza kubera ibihumura inaryohera iyo ayimeze ntacyo bitwara hari rura none ukajya wiborosa ugahita wijima mu maso uri kwiborosa kubera ukuntu inazamura umwuka rero check ndakumva mwana wanjye ntakomana ubu ngubu wazampinduriye amateka kwe kubera
iyo ntangiye kuvuga ngo ngorarese kananga kandi n'ukuri ni akantu kaba gaciye mu ntabwo nabigambire sinabizanye n'akantu kaba gaciye mu ngoto ariko ndashaka kumenya cyahindutse mu buzima bwawe kuva ryari kuva wabyara kuva ku mwana wa mbere kujya ku mwana wa kane ikintu cyahindutse yego shawe ubwo iyo mibare rimwe kabiri gatatu kane ariko nari uri ikimama kikurusha ikintu cyahindutse mvuze kimwe ntabwo nakibona hari ibintu byinshi byahindutse nakunze ubuzima kurushaho nagize impungenge z'ibintu byinshi ibifatika n'ibidafatika kurusha uko byari bimeze ikindi narakuze cyane ariko mu mutwe wanjye ahubwo ubu ndimo ndakoresha uko nshoboye ngo ndebe urabona ukuntu imisatsi isa niko nsa habaye gutya ubu ngubu nyine nagize kugira abana kuva nabyara nyine nagize inshingano zindusha imbaraga ariko nshaka kugendana nazo zitandushije imbaraga cyane kuko nanone ntago nazifata ijana ku ijana zose aho ngaho naba nkeneye izindi zirushijeho kandi nazo zizaza ziri imbere mba nzibona ariko kubyara kwanjye no kuva nabyara byatumye mba umuntu mukuru wabyanga wabyemera oya naguhubeza ariko nanjye iyo umuntu afite umwana abazi ko nyine yaciye ibintu ari umubyeyi wada iyo ugize babiri uhita ubona iyindi egisiperiyanse ukavuga se abantu bafite umwana umwe barakize mwana byemve ntibyemve yarambwiraga ngo ntago muruta nibyo nibwiraga noneho ibaze babiri tuzungu ubu nasakuje ngo amata nakamejeje ngo ibiryo sinzi ngo za sererake zaruriye nakamejeje ariko iyo ngeze kuri kecapu ndicecekera da uziseme uzi ko njye nasaba nk'ubu mfite bane hashobora kuba hari umuntu utwite umwana afite bane atwite uwa gatanu hari ikintu kinini cyane andusha gikomeye kuko abari gutekereza ba bandi bane bari ku isi bafite ibyo bakonsoma akanatekereza wa wundi uri mu nda ujya agomba kuza agahita atangira kwakira n'ibyo arimo arafata ari mu nda rero mana umuntu yaba akurusha umwana w'umwaka cyangwa inda y'amezi aba afite ikintu kinini akurusha ahubwo wagakwiriye kuba umubaza ngo iki kintu nagikora gute ikibazo cy'amatsiko iyo wabaye umugore mwiza ubabaye ngewe ndi mwiza ndabitandukanya gute hari igihe wicara wowe ukihamanota apana umuntu wese uguha kredi ngewe ku giti cyanjye ahubwo ati kabisa icyo ngomba kuri iyi si gutanga ku mugabo wanjye ku banjye ku bo nkunda ku bana banjye ku bavandimwe cyose nagitanze ubundi iyo nabyutse mu gitondo sindenze saa kumi n'ebyiri wenda n'igice ntarabyuka ubu ndavuga ibyo wenda muri ino minsi ubu abana barakuze ntabwo nyirarana nabo ariko saa kumi n'ebyiri iyo mbyutse saa moya na makumyabiri mba mvuye mu rugo iyo byabaye ngombwa ko mutabaza njyewe umugeza ku kazi saa mbiri n'igice nkajya muri jimu abana banjye babyuka saa yine cyangwa saa tanu bakaza kubyuka nageze mu rugo nkaboza nkagira n'ibindi bintu mbareberera wenda ntavuga hari n'ibindi nabanje kubakorera narangiza namara kubonana nabo gutyo nkava mu rugo naniwe nashakaga kuryama hari ukuntu unanirwa ukaba nk'umuntu urwaye ibyo bintu nkabirenga urugero nk'ubu ngubu nkaba mfite gahunda y'uko turi bubonane saa munani gahunda zo mu rugo nkazisoza saa sita numva harimo isaha hagati nakicara ku buriri nkumva nakabaye nsinzira ariko nakibuka ko niryama saa cyenda ziri bunsange mu buriri nkabireka nkajya mu kazi nkagakora nkaza gukoresha uko nshoboye saa kumi n'ebyiri nkaba nagiye guteka ibiryo bya nimugoroba abana bakarya ndi mu rugo kabone ntubwo nabona ari kubagaburira nkaba ndi guteka ariko ndi kubareba bari kurya na nimugoroba nkabasha kongera kuboza nkababona bose baryamye inzu yose nkayikatamo nta wundi muntu uri maso ngewe ngenyine nkareba buri kintu cyose niba kimeze nk'uko mbyifuza ubundi nanjye nkajya kuryama
Naguye agacuho. Nkajya kuryama. Kuryamisha. Ryamisha umukuru. Aho ngaho mba mvuga ni nyagasani twa nyagasani rwose ndabizi 10 ku 10 nari yujuje ibyo bintu nabashe kubikora si buri munsi mbishobora ariko kabone nubwo nabikora nka gatatu mu cyumweru mba numva nakoze nabaye abagore abagore abakore kandi cyo kimbabaza umwanya wo kurya mukarya imodoka cyane cyane mana ngiye kugenda saa saba mfitanye abantu gahunda nabo saa cyenda isaha imwe bajya kungeraho mu byose cyane ukayihagera kare saa saba ukaryama bakahagusanga bakagukora bakaguhamagara agatelefone ngahari kandi uko bisakana hapfa uko isaha imwe mu modoka ibyo bintu biraryoha cyane ariko biraryoha uzi uko hari tugomba kwiyumvira inshingano ni ukuri tujye tunanabyishimira bivuga ngo ni cyo twaje gukora ku isi niba ntashimishije abantu imana yampaye ngo mbareberere umugabo abana abantu bose bari mu rugo abantu bose bari mu nshingano zawe je vuga ati nyagasani sezerero mugaragu wa Sabine akanyenyere akanyenyere karavuze uru niba Bermani yapfu none se kecha ni iki kintu umaze imyaka ingahe ushatse ibiri yaruzuye ejo bundi mu kafari iri kubana abantu ndumva no mugabo cyangwa imbere we imyaka ni iki kintu wize mu rugo ni iki kintu umuntu utararugeramo cyangwa utaragera ku myaka ibiri ukifite amezi ibyumweru cyangwa se n'umuntu utararugeramo uri kwitegura ejo kuwa gatanu mu yindi weekend ufite ubukwe mukorere bridal shower mukorere bridal shower yaka araka ese kuki uri kumwe ibyo bintu ntabwo njya mbyemera nanjye ibyo bintu ntabwo njya mbyemera bridal shower ibyo umwite Wewe na bread shower azikora abasiramu. Eh ariko mu mwita bari umuziki ntabwo abona umwanya wo kujya kumubwira. Eh kareka bari guje. Ari kuzunguza amavuno da. Njyewe ikintu nabonye sibyo? Ariko wanyemereye kujya mu mwita mwana. Shamire kandi njye mfite sharisha. Uwo mwita unasanze nta kigenda tugiyemo nta n'ikintu twakura. Nagiyemo ndajagararamera ni. Umwundi mwito uzatujyana reka mbabwire ngiye kujya gushaka uyu hari umuntu amamagaye ajya amenya imyito nimbona umwito ushyushye nzababwira tugeye ngiye mfite shariye uwe ni tuzari tuzambaye tuzajyayo cyane ko ntanu wadusubiza inyuma tujye kwirebera tujye gushudi uzi ikintu cya mbere nabonye tuzabahereza twabaye nk'abasilamu ari njye baba bambaye ibisanzwe keka ari uw'amawayiza kandi uw'amawayiza ntabwo twawujyamo nanjye w'umusilamu ntabwo njya nkujyamo kubera iki nyine aba ari uw'amawayiza muricara bakigisha nyine nk'uko twicaye hano akaba hari abandi bantu amawayiza yes tuzayijyamo tuzayijyamo minga rero kankubwiza ukuri unamenye ko umwana wawe usigaye umusiga nzanguhamagara nari turayishaka yose yaba uw'amawayiza cyangwa undi usanzwe numva ntahantu hari akabrayide ushaka karimo umumama w'inkotsi nkukubwira uti ntusanga ndabikubwira nyuma ya kamera nuko ngiye ikintu cya mbere nabonye mu myaka ibiri maze mu rugo ntabwo ari myinshi nta n'ubwo ari mikeya ukurikije amasaha no kubana n'umuntu mwahuye mwembi mukuze umunsi ku wundi ikintu nabonye urugo ni urw'abantu babiri mu bantu urugo ni urw'abantu babiri uko byaba bimeze kose mwaba mwarwanye mwaba mwakundanye mwaba mwabaye gute urugo ni urwanyu muri babiri baba wese babiri babiri ntitwabagira benshi ndikumva umugore n'umugabo ubundi bataka ntabwo bakabaye bibara ari abantu babiri bakabaye ari umuntu umwe ariko wenda mu buryo bw'abantu kugira ngo ababyumva babyumve ni urw'abantu babiri ikindi urugo ruba rwiza iyo mwembi mubigizemo uruhare ntabwo urugo ari ukuvuga ngo bya bintu nakuye ahantu bavuga ngo ukorere umugabo ngo kugira ngo yishime ari byo nzajyanayo uya ugomba kubimukorera ariko ugomba gutuma yiga ko nawe hari ibyo agomba kugukorera umugabo nawe akwiriye kwicara mu bandi akamenya ngo iki kintu ngikoze byagenda gute wenda niba afite imana yo kuvuga nkatwe ariko nabo birakwiriye ngo baravuga mu bwino bwinshi ngo namwe ibiki oya
abagabo ikintu to be honest ikintu bose baganira kanamwe bikese ko ngataye mu mutwe o ikintu nakureba ganiraho cya danger bibandaho ni cyubahiro cyabo ikindi cya danger ni sex sex yisurinyeho niyo ya mbere uyisurinyeho n'urangaragato urayisiba kuko barayivuga pe eh oya barayivuga ariko reka nkubwize ukuri wenda harimo iki cyambere cyuko wowe urugo rwawe aba ari wowe n'umugabo wawe gusa nta wundi muntu niyo utanya kuzana ndubi uburi kubizanamo ubutanya kuzana kavuye waba umugore waba umugabo ikindi ngewe naje gusanga ibyo dukora byose ntago tuba turi kubikorera ngo umugabo wanje nitwembe arakuramo ibyo byishimo ariko nanyu ndabamare ntago ndiroba kandi na yishimo na urabyo na icyane rero naje gusanga umuntu uzashaka muri weekend atekereze ku rugo n'ukuri ku Imana urugo n'urwo abantu babiri ikintu uzakora cyose ntuzavuga ngo ngiye ngumugabo wanjye ngumugirira gutya cyangwa nimugirira ni ikibazo utangira ngo ngiye we ngoma nakoze gutya ngo kubira wowe ibyo ukora nawe uburi kwishakira ubwo buryo ndetse n'amahoro yo mu rugo rwawe ibintu byose ni ukubishyira hamwe ushobora kubana n'umugabo utazi ko kugutera blaga ari byo bintu wenda byiza ariko watuma bimenya hari uburyo wakoresha ntujya kumushinga wa dede ngo umubwire ngo ngo ntago se ngo wabonye ko umugabo warunaka bigenza ntago abagabo bakundana babagereranya n'abandi kimwe nk'uko n'umugore atabikunda mube mwebwe mutware ibyo wa nibyo wa ibindi bazagera babimenya ibindi rero muzatubaze twavuye mu mwito tuzababwira tuzadufite ubwino bwinshi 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 hari umunsi tuzabivuga muri weekend ubu bano umugore muri weekend urahari oya weekend yanjye si yo gufura kera narafuraga tukirirwa mu ubu weekend yanjye niyo kwanika we ubu bano hari abagore bakeneye umwito bamaze kugera mu ngo si umwito gusa bakeneye hari abakeneye n'inkoni ubona hari icyo abagore barenze ingohe keca ni byinshi biteye isoni gusa nawe bivuga ariko kakubwiza ukuri bivuga nyine bishoboka mu marenga ngewe kambabwiza ukuri hari abadamu bagera mu rugo amazemo ushobora no gusanga utamazemo n'igihe kinini ariko akumva ibintu akora ntabwo ari we bireba nyine ko akabaye abikora kumva hari wenda birareba mpinga nzima babana mu rugo niba mpinga ari murumuna we babana akumva mpinga niwe uri buze kuza buri munsi azayategura imeza usanga hari igihe ayiteguye ireba ukazazanye supu rirasa nabi umugabo yakicara yareba supu nindo iririyeho nindo wakoresheje supu niyo yihanagura ugatangira kuvuga se byo hari ibintu byinshi rero twageze mu ngo twigira abantu bafatishije singe muri detaye ariko hari utuntu twinshi abadamu twirenza nyine ukumva birareba umukozi birareba wa muntu wo muri famiye mu bana oya birakureba aho wenda bashaka kugufasha mu gihe bitakunze hari nkasije abagore cyangwa abagabo badakunda kuvuganaho cyangwa se abagore twitwaza impamvu zo kutazikunda kimwe nk'abagabo iyo sije ukumva urananiwe nibyo ni ukuri naje nifite udutotsi rwose kandi niriwe ni mu gitondo narindi mu kazi ndavayo njya muri saro mvayo nkora ibiki nza mu kazi nkora ibiki ni ukuri pe ndananiwe ariko kandi kubera yuko mbizi ko umugabo wanjye nyumva iteka muramuha impamvu mbe ndananiwe ugahora utanga impamvu kandi abagore mu by'ukuri duhora tunaniwe kubera inshingano z'urugo n'akazi n'ibindi bintu byose abagabo n'abagore baba bananiwe ariko nawe izo nshingano agomba kuzubahiriza kuko ntiyaje kugutegura muri iyo nzu ibyo bintu bikeneye ariko sinzi ukuntu abagore twibwira ko ari abagabo twaje kubikorera hari igihe umuntu yihukura agakabye siko abagabo baruha kuturusha se bararuha nabo ariko utekereje abagabo bakoresha umutwe cyane kurusha uko twe dukoresha imbaraga z'ingizi dukoresha imbaraga n'ubwonko dukoresha ibyacu byose ariko umugabo akoresha umutwe cyane kandi impamvu abagabo baruha cyane uzarebe abana se akaba ari kudufotora ndagirana nuko urumva uzarebe umugore yateka ari koza abana ari kugaburira undi
ari no kureba filimi cyarimo byose akabikora gateka akoze ariko umugabo niba ari gutwara imodoka ni imodoka niba ari mu kazi ni mu kazi akizaho ikindi kintu byose birapfa nyine birapfa nshaka ko ketchup wenda hanga abagore kubera ko ketchup ntabune bwagi kurugogura noneho nashaka bagiye gupfa ari nyemba menoga ako reka nkubwiza ukuri yereka nkubwire uzarebe iri kuvuga ngo urarushye sibyo nyine ubwibwo umugwayo kurushye buraje buruhe kurushaho uri buve n'indembe mukanya ariko ireka icyo kintu kibe ntago muhuye ngo bitse bimera gutya hoye nsi ne hari inzira ibanza gucamo izo nzira zireke zibe mukanya gato emorose yawe nashye ubwo bunebwe buragenda uramenya ubuci wende reka nkubwire utarwaye kigiye gituma kanguka mu mubiri nyine ukavuga ngo ko ndi kwitetesha cyane ketchup nabaye nagiye mu bintu nzi icyo nshaka iki turetse no mu rugo no mu bindi bintu iyo nzi ko ikintu ngiyemo kimfitiye umumaro ndetse n'undi muntu niyo naba ntameze neza nabiguhisha nkabijyamo kubera iki nzi ko nshobora kuba naniwe ese iyo nzi hiye ntabwo nasohoka niruka nkaye ngasohokana abana bane nabyaye rero nzi neza ko umugabo wanjye yamisemo afite ibyo agendeyeho ariko kandi nibyo birimo kandi biri mu bintu bituma uzareba mbega iyo birangiye ujye ureba akantu kari mu maso yanyu mwembi arakubitana n'umugabo maze ukwezi cyangwa icyumweru bamubwira ko arushye mu gitondo ukamwitambika muri jamu mwari mwahura arakwanura arakureba ngo ariko abagore mugira ubwenge hari igihe uba ugiye kuzira bya bindi ntabwo uzahure n'umugabo wageze mu muhanda saa moya gahunda zarangiye umugore ni uwa mbere rero mugenda muganira n'ibintu byiza ashobora kugera ku kazi asohoka mu rugo aguhamagara ukamuherekeza kugera ku kazi ariko niba ndarushye aguhamagara saa tatu mumeze mute mumeze mute abana bameze bate bariye ko nasize se wenda tuvuge kami yafunganye ubu yabyutse ameze ati y'amaso yabyimbutse ntago yitaye kumenya ngo waruhutse uraruhuka se kandi umugabo waguye neza nta nubwo abantu babazi saa sita no guhamagara akakubwira sheri nimba udahuze twagiye gusangira rero hari ikintu ukora wowe wibwira kuri kugikorera undi muntu ariko ibyo byishimo nawe bikugeraho nase kumva umugabo waguhamagara akakubwira ibyo bintu ntabwo wabikunejeje cyangwa wowe ntabwo uba ubikeneye hari n'uburyo sibyo hari ngewe hari udutipsi nabonye hari abantu benshi babikunda kandi nanjye iyo nsubiye nko mu kiganiro hari ukuntu niyungurura nkavuga nti ketchup aka kantu yavuze nanjye maze iminsi nsinziriye ndagakora nyine hari umuntu ntabwo igihe cyose tuzajya dukora ibiganiro duseka hari ibintu byungura umuryango kandi duhura na feedback nyinshi kabisa niyo mpamvu ubona ikiganiro cyarebwe ikindi ntikirebwa kandi tugazasubira muri ya topic tukabivuga kuko niyo ishaka aba ari abantu 50 utabirebye ubwo ntabwo byamurebaga ariko abantu 50 bongeye kongera kubaka urugo rwiza baba bubatse igihugu rero hari ukuntu uba umaze iminsi mu by'ukuri utabonana n'umuntu wawe kubera inshingano uyu munsi waraye mu bana intege zanze yagiye utazi n'uko yagiye cyangwa wagiye ugwa agacuho nka kwa kundi atarataha aryama uko nawe uryama uko ariko niba si ngombwa yuko ufite n'amafaranga niba uzi ko yakoze kandi agira isaha ya lanshi teka neza ugende municare mu modoka cyangwa wicare n'ahantu ku kabaraza yongereye nari ngukumbuye ni njye wabyitekeye nagukoreye akaji runaka narinje dusangire ubundi reka mubwire ibintu tuvuze gutya mwemwe nk'abantu bakuru mujye mwumva ko hari amagambo tuba twashyize kuko ntabwo tuzi abantu bareba ibiganiro dukora ngo babangana gute ariko bishoboka tuzashinga ahantu tujye duhura telefoni ikemerewe kwinjira mi tuvuge nk'aha hantu hari aho hirya hari umuntu ushinzwe gufata amatelefoni no kubasaka no kubasaka ko nta buri koda n'ibiki dore hari utuntu twateye tudafite epfo na ruguru
ubundi mureka abagore baganire bazubabwira n'ukubese nuko nyina abantu benshi bafata ngo abagore ntibashobotse abagore barashwana abagore nge nta munsi nigeze mpura na ketchup cyangwa n'undi mugore w'ubunyabwenge nyine ukunda urugo rwe ngo ntaho ko naje hari ukuntu ntaha nahindutse umugabo wanjye akambwira ati ndakubona neza mugore mwiza numva nanjye kandi n'ukuri ni byiza sinkabure n'uyu mushuti hari ukuntu abagore tujya hari ukuntu tuba twarigize abakecuru ngo abana baradushajije ngo tubyaye gatandatu noneho tukagira utuntu tw'utuntu twa kera abagabo twabakuruye abagabo batumye badushaka twaratwiwe natwo ntatwakoze wamaze kubyara ukavuga ati mbabarira ibyo byari iby'abana nuko utarabya si byo udusume twarasimbuwe n'ibipira bya poromosi cyangwa kuri rusengero uzagihakura ejo ejo wakongera yewe kandi nk'umugabo akakumva kubera ko yinezererewe akubona ntacyo bimubwiye akeneye kwisinzirira ariko ejo mu gitondo n'igihe batakumvishije ahubwo hari igihe uba waramumenyereje ko uri mama mucafu uri wa mugore uhora yisobanura mu tuntu nyine akakwihorera nose yagusigaye dore tubyange tubyemera abagore bose aho tuva tukagera dukunda kumva amakosa yacu ariko mu buryo bakarishije bukagenda agakaresa igo zawe agakaresa amakosa yawe nyamureka badakoma rutendera ubwo yakubwira ati keca ntabwo iki cyumba iyo nkiyinjiyemo numva gahuyu rwose ntuheru urugo kabiri ngo ndebe nasangamo amakara uraho ukoropa munsi y'igitanda mugiye kwimuka si byo munsi y'igitanda habamo ibikarito bya televiziyo wenyine ubutsanu urabonye mu ngo zabo mbabarira mu myobo urugo rwose waba uba murusha kuba muri shamburete y'ibitaka yitera amazi uyikubure ntabwo tukubwiye ngo ujye kugira umugabo aba yaragukunze rega abagabo se amaso yabo niba yabagaburira barakureba bakagwa bagapfa kandi ufite indegera hariya n'ishereka rijojoba kandi ukaba umugore mwiza kandi ibyo bintu wabikoze abantu basirimuka bateye nk'ibicupa bicuritse ukabona ahora yakahora afungura ntiwamugwa gitumo iyo kenyeye igitenge mu mabere hari umukobwa nzi ubyibushye bidashimishije nawe ubwe arabizi ko atabishimisha ukuntu abyibushye ariko ahora asa neza arakubwira inda yanjye yihorere n'ubunini bwanjye bwihorere niko navutse ndi munini byanze kugabanyuka ariko abasa neza mi ureka umuntu wumva ngo ni munini ngo mbacyushye noneho njye hari umuntu nzi afite tuwesime ni munini tuwesime ahana yicara ahananabuza hagati kandi ni munini vure nk'ibiro nk'ijana na makumyabiri ariko ahorana isuku my Jesus ahorana isuku ku buryo wibaza ukavuga ati gusa nkange ungana gutya bigenda nabuze iki bimeze bite ukajya kuryama n'umuntu muhura yarabyaye si byo afite uruhinja rw'amezi atatu ariko umuntu aba ku kirimo ntabwo igishuko cye gisaza ngo ubone zihora zisa neza inzara zihora zisa neza ewana nta myate ngo ntiyageraga ku kirenge ntago isi yamusize niko navuga hari umuntu uva ku kiri ukavuga ati wowe urasa n'uburiri nakuvurere n'ikiringiti birakokama ngibi biri kukureba hari n'undi uva ushaka kukwereka mfite uruhinja rw'amezi atatu ushaka wowe ukusa gutya nyine ukabona nyine rero hari nari ndi kwivugira ngo hari ibintu abagabo badukundiye cyangwa bibakurura cyangwa biba biyumvamo ko ari abasore hari no kubona njya mbishisha utatsi akirirwa ataryamye ukabishisha agasambire mu busaswa njyewe n'uwanjye mu modoka tukaba turagiye sinzi buyisohokemo ako nanjye ubwo kwambara ntibindeba yego ukaba wambaye nk'akantu kagira aha ngaha hari n'ukuntu aba ari idini sibyo noneho ibyo bintu wabitekerejeho ufite utuntu tw'utuji hari n'igihe umuntu waba yinywera akantu ukagapakinga ukajya kurivura twabonye perimi hari ukuntu nyine kirisita aba yarabyaranje
warangiza mukajya ahantu somewhere anandi kigari cyangwa n'inyuma ya kigari gato yapfa kuba telefone y'umuntu wo mu rugo iriho ubikoze uzi kwa bagaburiya kare kuno nyina abantu bisigwa basengeye Kristo wenge kuba ku rugo sigarana naba n'ivyo nge mu bihugu kagenda wawitunganyije wiriwe nta stress waryamye wiriwe nta stress ako kantu mugasuri nyewe yego nta bintu byinshi wiriwemo wiriwe witegura kuba ku rugo neza ukanywa amazi ukanywa you know kanwa agashyushyo gashyushye ngwi naguce mwijambo uriko byo byo byose uri kubivuga tekereza nk'umugore kwitana n'umugabo birukanye nko kukaza uwo munsi nyine cyangwa reka tubyimurire ku mugako hari nabo bagabo bitegura ibyo bintu byose akaba bizi neza uyu munsi ko hari konjuka kugera muri sabune akagera gutya hari ukuntu yabipanga kubitane n'umugore washwanye n'umugore mugenzi umugore we yashwanye na mugenzi we aratangiye Yibabwi mbega ikigoryi uzi ibintu namubikengewe agatangira impamvu ibintu mbivuze nyibyibuka nibuhuye n'umuntu wawe banzurebe mudari mu niba ariyo kumva ayo matiku yawe pe niba umugabo cyangwa umugore niba uvuye ku kazi hari ukuntu umwana umwashwanye taho tujure w'umugore wawe mudari nusanga ari nk'ingi ngwe no yarari kuvuga jyana nawe nimugera hahantu uburi ku kazi kuko njyewe iyo gahunda ibaho na telefone itava ku gutwe kwanjye murandinde ndiyeranje n'umuntu yagukomeretse nkamubwira ati bebe mubabare nkakuguye ujya gutaha ibyo bintu utagifite na sitaza kubibwira kuko muri poze ndabikumaramo nkagutega amatwi ugasubira mu nzu yari igihe gahura n'amasaha yanyuma sheri nta kibazo najya no kukuzana njyewe narasaze najya kukuzana nkagucisha nukanywa agakofi nta kibazo n'umunyacuru umunsi oya pe birababaza uzi ko ikintu kecapa hari nubwo ushobora kuba ireba yicamo iri hano umuntu akagukozaho uri gutawiriwe mu kamodokezi iyo agukojejeho ruhumbi ntabwo uzi satani agarwanya urugo uke cy'ikimenyi ariko iyo usanganye agatima keza iri fovuwari wari ukuntu umuguye aguye ukajira iyo situwasiyo niba usanze nateguye uduhindura cyakiri guseka ugasanga hari ukuntu nabiteguye ukagera mu rwego rw'ukwezi kwa gatanu wenda uri bwoko ugahita ugenda niba nk'ubwiye ngo ushyiremo ikanzu yonyine tugende nta kindi kanzu y'abagabo nanjye nakubitamo idira duceho ndakubwira ngo tugende wowe ntuhure uri muri mudu yo kugenda ihangane ubikore ntabwo uzi ahantu tujya ngo bimeze gute ukoresha utuntu twose reka mbanze nkwibira akabanga umunsi wawe niwo wawuteguye mu mutwe urabizi yuko uwo mutwe wawe udafite umutwe w'abantu babiri gerageza wikwipanga gerageza ugire mu mutwe cyane pe none se uno munsi ufite kagahunda sikora gushaka njyewe hari akantu nashaka kugutamo urahari se wigira umusazi ntumubwire briefly ngo ni igiki ariko nanone umutegure ku buryo uwo munsi akonseringi hari abagore bahahamuye abagabo umugabo ngo tambuka oya pana utambuka bebe ndagushaka nuva ku kazi utahe kare ndagukeneye oya nawe iyo ndagukeneye ubukeneye inama yitwa rukokoma ngiye miri cumuntu ukibuzabuza ati buriya rero nari gutasamuye ko bose arampamagaye ndi butahe sayine kugira ngo ugende wacayutse nyine njyewe rero ni ugusanga muri saro nta na tansiyo yazamutse nicaye nkurindiriye ahubwo ni umugabo mwiza taha neza ugere bakatoma iyo umutima uri gutera njyewe niko naba ameze arinjira ryari uramuhamagara ntuzi ko mbona ko watinze nta mahoro natangira nkorokejwe niba navuze nabi tujye tumenya abantu tubana nabo tumenye ko nta muntu udakunda kwamubwira rero kugira umugore ushaka gushyira gahunda ye ku murongo akavuga ati aka kumweru ngenda ashaka kuka buresinga bro ndashaka kuguha pakeji yuzuye ukagenda abana bawe ukabaryamisha ugategura koko kunywa k'umugabo wawe ugategura kawe ari utu grapes ukaduhiye ari strawberries ari udupome ari ibyo kuko hari igihe biba dukeneye kurya ubundi kurya muri aya masaha ntabwo ari bwo cyane hari igihe ataha nk'agasamoya ukamugaburira agatoki n'udushaza nyine muri ufite ako kantu k'akagendo nkasambiri ujya ku isaha biba byashizemo ukabitegura neza ukabishyira mu modoka cyangwa se
you know ukuntu wabiteguye na dega ushaka kubitegura amezi atatu ariko ukabitegura iyo modoka ukayikodesha bose umunsi n'ibihumbi 30 mbahibwino bwose ane gikoresha iwawe abantu kabaryamisha kare bitwe tuntu ka dutegura neza yego buhamba kandi bufitano bohereza bajyane bose uwo munsi rero uremo umunsi wawe kwa kundi imana yatubwiye ngo yaduhaye umunsi mwiza ngo tuwishimiremo niko bibiri ivuga tubate umva tuba ubambwire ati ni kanagari nagari ngombwa kubikora rimwe mu kwezi oya na ni ubishoboye urugendo rwa mbere rukomeye no kubanza kumenya umugabo wawe ameza ati akunda iki akunda nakoze iki ankunda ameze gute iki menya ngo umugabo wanjye ni muhihe mpuri niba umugabo afite hari abagabo bagira ubukene ukabona depression neza yaje umuryango ukabona ari kwicuza impamvu ati umwana w'abandi ngiye kumuteka kumushya mu bibazo ni wowe kumuhumuriza kutamukunze akize gusa kutamukunze afite udufaranga wanamukunze no muri ubwo bukene muri ubwo buryo No usungiye nabaye no mu buryo no mu buryo akenye wimuhereze mu bihe byiza gusa siho badukene no mu bihe bibi akomerewe ku kazi ntibiri kugenda ari kubona nta hazaza hahari okay burije gutahe muhamagare umuhumurize umuhobere ube ari we nshuti ya mbere kuko hari ukuntu ahita ava nko mu nshuti umugabo yadafite amafaranga kubera ko nyine ntashaka n'utwo afite kudushyira mu mashuti be uwo uba umubere inshuti ya mbere umuhamagara ugurisha igitenge yamuhe ariko n'umuteza abantu afite mu kubita agasiriprize ugende uyashyire mu modoka umwandikire cyangwa se uyashyire no mu iso unashyire no mu ikote mugati humura matira aho udahari ndahari ndi nyuma yawe ngufashe ubwomato abantu bishimiye ibiganiro twakoze byo ku by'ubwenge ko nubwenge mutubwire tuzaya tubikora kangahe mu kwezi yego tuza ni mubikunda tuzajya natwe dukoresha ubwenge bwinshi dushaka kandi tuzumenye tugera mu myito tujya tuganire n'aba mama badashaka kuzanda kuri kamera ariko twe tuganire nabo natwe tuzi abantu bafite inararishatse mu bintu njyewe nabonye abantu benshi bavuga ati njye sinjya mukuru wanjye singira mama ndi mpfubyi cyangwa se njyana bakuru wanjye ko ntiyatinye kubibwe na mama nanajye mu kibada ntiyabimenye atari ko ibintu nabumvanye nibyo nkoresha niyo plastic mukuru ubunebwe mu ngo zanyu kandi kindi buri munsi ni byiza guhanga udushye niyo mpamvu namwe ari kwikiriza hari ufite urugo ngaho wakoze imana iguha umugisha iguha amafaranga menshi utunge bari abana neza ntibazagire icyo bakuburana ukomeze kuba umugore mwiza imana iguha igikundiro imbere y'uriya mupapa akomeza kuba n'uri umugore wa mbere sibyo kandi iguhe n'umutima mwiza n'abakugaragiye n'abaturanyi beza n'abakozi beza n'ibintu byose byiza kugira ngo ubashe kuba umugore mwiza nk'uko amina mane ngo umugisha wakoze amina dusura kuri jo twinzi twa tugukumbuye kandi namwe mwitegeje amina abafite ingo nziza imana zibakomereze abafite ingombi imana igira ubigenza ibubakire ibahe ubwenge ibahe no kwihangana ubishoboye yihangane utabishoboye asenge imana imuhe icyerekezo hanyuma namwe muri kwitegura gushaka imana izabaha ingo z'ikitegererezo n'abatarababona imana ibabaremere bamushaka kandi byose hamwe n'imana twizera ibabahe mu izina rya Yesu amen bye bye.